Hi, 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 nongeye kubasuhuza, amahoro y'Imana abane namwe, ni Brigitte Twagiramariya, agera mu myaka 15 atazi no kwifurira umwenda w'imbere, atazi kwifurira amasogisi, atazi kwifurira isengeri, ntabwo ari ibintu biri byo, ntabwo ari ibintu bikwiye. Hari igihe usanga nk'umubyeyi umwana ageze mu myaka 3, 4, bakicara bakamugaburira, ntabwo ari byo. Hi, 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 nongeye kubasuhuza, amahoro y'Imana abane namwe, ni Brigitte Twagiramariya, nagarutse, duherukana ku rukundo rw'abana, episode 1, ubu twaje kuri episode 2, rero twagarutse, nongeye mbibutse mukore subscribe, musharinge, muduhe comment ku biganiro tuganira kugira ngo tumenye aho twashyiramo imbaraga, aho twakosora, mujye muduha comment. Comment zanyu aba ari iz'ingirakamaro, aba ari iz'agaciro. Turabakunda, namwe mudukunde, mudukundishe n'abandi. Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, abatameze neza bihangane, n'ejo cyangwa ejobundi nabo bakamera neza. Imana yo mu ijuru ibahe kumera neza. Ni ukuri turabakunda, ubu ngubu ndaje ngo tuganire kuri rwa rukundo tugomba gukunda abana bacu, harimo no gutoza abana imirimo mito mito. Hari igihe umwana akubwira ati mama zana ngufashe aka kantu, yenda uri gukora ikintu, umurimo runaka, kandi urabona ko nta kintu wamukomeretsaho, nta kintu wakwangiza ku mwana, mu gihe ubona yuko umwana ari kugusaba kukubwira ngo zana ngufashe, agera mu myaka 15 atazi no kwifurira umwenda w'imbere, atazi kwifurira amasogisi, atazi kwifurira isengeri, ntabwo ari ibintu biri byo, ntabwo ari ibintu bikwiye. Gerageza umutoze gake gake, umwereke bavuguta gutya umwenda, bafata gutya umwenda, ishati mu kuyifura bahera hano, bagakurikiza haha, bikagenda gutya, ugende umutoza uturimo duto dutoya, umwigishe gukubura, umwigishe koza ibyombo, uturimo duto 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 tutagira icyo tumuvunaho, tutagira icyo tumuhungabanyaho. Kubera mu rugo tuba dufite abantu badufasha imirimo yo mu rugo, badufasha buri munsi mu kazi ko mu rugo, ugasanga imirimo tuyiharira abo badufasha mu rugo, bakavunika, kandi mu by'ukuri nibo biba biri kugirira akamaro. Abana bacu turi kubica, abana bacu turi kubangiza, abana bacu tutari kubatoza gukora, tutari kubatoza kugira ngo nabo ejo cyangwa ejobundi nibagera mu ngo zabo bazabashe kugira icyo bikorera, bazabashe kugira icyo bimarira. Erega nta nubwo birashoboka yuko ejo utaba unanafite uwo muntu ugufasha mu rugo, none se utamufite abana utarabatoje kare byagenda gute? Nitugerageze n'abana tubatoze uturimo duto dutoya, duto dutoya tutabavuna, tutagira icyo tubahungabanyaho, tudatuma bikomeretsa, nko kumuha icyuma umwana mutoya ni bibi kuko ashobora kwitema, ariko indi mirimo gukubura, gukoropa, umwana ushobora gukoropa mwigishe gukoropa, mwigishe kurya asoje gufungura, amenye kwandurura isahani, amenye gufata agatambaro ahanagura ameza, ayasige asa neza. Ntago bikwiye kumva umwana w'umukobwa, umwana w'umuhungu kumara kurya agasiga isahani aho yaririye, agasiga atahatunganyije, ibyo bintu ntabwo ari byo. Tubigishe kwisasira uburiri, uburiri bwabo abyuke amenye ngo ndabyutse. Ngomba kubyuka nkasenga, namara gusenga nkabyuka nkatunganya uburiri bwanjye neza, nkabusasa neza, nkabusiga busa neza, ubundi nkajya kwiborosa. Namara kwiborosa nkagira icyo nkora mu rugo mu gihe turi muri vacances, mu gihe ndi bujye ku ishuri, nkajya ku ishuri, twigisha abana, tubatoze imirimo. Hari igihe usanga nk'umubyeyi umwana ageze mu myaka 3, 4 bakicara bakamugaburira. Ntabwo ari byo. Mwigishe gake gake, mwigishe ati yicare yigaburire, umukarabye intoki, umuhe ikiyiko, atangire yigaburire, atangire kwitoza kwigaburira, atangire kwitoza kwikorera utuntu tumwe na tumwe, atangire kwitoza kugira utuntu tumwe na tumwe yikorera, atangire kumenya kwiyambika amasogisi, atangire kumenya kwiyambika inkweto, atangire kumenya mbese utuntu tumwe na tumwe, tumwe na tumwe, agenda atumenya, ugenda umutoza gake gake, umwana akazavamo umuntu mukuru mwiza, ufite uburere bwiza, ntabe wa mwana ugenda ahantu yagiye gusura abantu, ni umushyitsi, ariko umubyeyi bagahita bamunyuza mu ijisho bakavuga ati burya ni uko arera, uba urutanze, uba utaye ibara, mbese uba ugaragaye nabi. Ariko hari umwana ujya gusura abantu, akaba ari wa mwana nyine, wa mwana ubona ko aturuka mu muryango, wa mwana ubona ko afite uburere. Umwana akamara kurya akandurura isahani, agafata agatambaro agahanagura, ibyo ni ibintu tugenda tubatoza gake gake. Mu kubibatoza ntabwo uzabimutoza udahari, ntabwo uzabimutoza utamuhaye umwanya, aribyo navuze muri episode ya mbere, guha umwana umwanya, guha umwana umwanya, ukamukunda, ukamuganiriza, akakwiyumvamo, akakugira urukundo, dufatanye papa, mama, twese dufatanye kugira ngo uburere bw'abana bugende neza. Uburere bw'abana babe abana umuntu abona agahita yumva yifuje kubona mama we, agahita yumva yifuje kubona papa we. Tubigishe gusaba imbabazi. Hari umwana ukora amakosa ukamubwira ati asaba imbabazi, wapi! Ukamubwira asaba imbabazi, ukaba wanamuha igihano akakimaramo amasaha 5 kubera yanze gusaba imbabazi. Abana tubatoze gusaba imbabazi, abana tubatoze gushimira. Ni gake gake, ni urugendo, ariko iyo warugenzemo neza, iyo warwitwayemo neza, rugenda neza, kandi umwana, kwigisha umwana ni uguhozaho. Nubona uno munsi atabifashe, komeza wicika intege, komeza ukomeze, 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 ejo cyangwa ejo bundi azabifata. Noneho ku buryo uzaza umuha ikintu akakubwira merci mama, merci papa, merci uwo mubana mu rugo, akamushimira utakibimwigisha. Yakora ikosa, yabibona ko akoze ikosa akakubwira pardon, yakora ikosa akakubwira pardon, utarinze kongera kubimwigisha. Ariko kugira ngo azaze abikora ni uko we mubyeyi uzabanza kubimwigisha, ni uko we mubyeyi nawe nuzaza umukorera ikosa uzaza umubwira pardon, yagukorera akantu keza nawe ukamushimira. Natwe ababyeyi tugomba gushimira abana, natwe ababyeyi tugomba gusaba imbabazi abana, ntabwo abana aribo bategetswe gusaba imbabazi ababyeyi gusa, nta nubwo aribo bagomba gushimira ababyeyi gusa. Umwana agomba kuzana amanota meza ukamushimira, ukamubwira wakoze, merci, ubutaha uzagire ameza kurushaho, agira motivation, ashyiramo imbaraga mu byo akora. Wamukorera ikosa yenda hari ahantu umubangamiye ukamubwira pardon, mbabarira, ntabwo bizongera. Nawe yumva yuko ari umuntu, nawe yumva yuko bamuha agaciro, nawe yumva yuko afite icyo avuze mu rugo, atari uwo batoraguye, atari ubonetse nyine. Yumva yuko nawe yumva akomeye, yumva ameze neza. Rero tubigerageze, twerere abana bacu imbuto, kuko uko bitwara babidukuraho, kuko turi indorerwamo zabo. Abana turi indorerwamo zabo, tugerageze kwitwara neza kugira ngo nabo baturebereho. Nibatureberaho witwara nabi, bazafata imico yawe mibi; nibakureberaho witwara neza, bazafata imico yawe myiza. Ubwo rero babyeyi bagenzi banjye, babyeyi nkunda, nimugerageze utwo tuntu duto dutoya dutuma abana bacu bagenda bagwa, tudukosore, tubagire abana beza, abana bazima, abana bafite ikinyabupfura, abana bafite uburere bwiza, abana bafite intumbero y'ejo hazaza nziza. Ni ukuri ndabasabye, utwo tuntu duto dutoya tujye tugenda tutwitaho. Ndabakunda, mujye mukomeza mubane natwe, mudukunde natwe tubakunde, kandi mukunde n'abandi bose, kuko Imana idusaba gukundana, Imana idusaba urukundo. Tugerageze urukundo turubibe hose, turubibe muri bose, turubibe muri bagenzi bacu, mu baturanyi, mu bo tuva inda imwe, mu nshuti zacu, tubifurize ibyiza, twishimire iterambere ryabo, twishimire ibyiza bageraho. Ni ukuri bizadufasha kubaho neza, bizadufasha kubaho mu mahoro. Ndabakunda, bye bye, amahoro y'Imana abane namwe, Imana ibahire mu byo mukora byose, bye.